لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. Ureka ibintu bya kwita kiri kareko umunyezamu ngo navuga ngo barabonana cyane ngiye no kumukinyeruka nubwo bakinyaga n'ikipe yo muri Comoros gatore ku rwandi rw'umoso atanga umupira ara mu kibuga hagati ashaka nimero kwa Karim atanga umupira muremure mu kibuga hagati ariko acabarara atanga umupira ariko tumupembe ikoga ubundi buryo kumibwe yabonetsemo n'umukino avuga kuva nota hafi tanishize Ice Kigali yari cyamo guhindura umupira vuba cyane kwa Lawal akire vuba reka turebe Bubakar Lawal zeko apana ya desempe bara kina bari ko umusifuzi atemeza ko Katron kati yararirie ko beta dan kribe motema pembe reka turebe ni no contre attaque cyatanga kabari ni Jisteika ngariko kinyibaza mu kiye mu kipe ya DSMP nyuma y'uburangare rero bw'abakinyi kipe ya AS Kigali ya Pierre niba koko kipe y'igihugu cy'Atsinda Olympic domicile simayemo ni igitego cya Kofra ese yaza kukomerezaho kwizera Pierre atanga umupira muremure ko chapri DRC corner ya kipe ya APR yari yatsinze Center wa Popo ibitego biri kuri kimwe reka turebe ni Chabarara Chabarata ngo umupira ariko umupira urarenga kugeza ubu nta APR ata umupira muremure ashaka Ramadan yaho kina reka turebe Denis atanga umupira kwa Ramadan yaho kina bahita gukina Karim atanga umupira muremure bahita utakaza Mose reka turebe ariko Marifia kira ukina ariko Musivatiye yararirie umukino ujya kwa Karim amatentire ntacyo akoze afunze rimwe atanga umupira mu mugongo wa Denis nta kindi rero akoze uyu nguyu ni Jesse ikinishije mugenzi we nirinde zina ndetse na Randu izina ryagaruzwe cyane ku mbuga nkonyambaga kuvageze mu Rwanda Christian Randu Karim, uyu Karim we nabonye ni mubi, Karim asubiza inyuma umupira kwa Christian. William atanga umupira kwa ikipe ya Kigali, icyo ni igitego cya kabiri koga. Bibiri by'ikipe ya DSMP ubusa bw'igariro. Ramadan asubiza kuri zere k'umusifuzi. Mahamudu Keita afite mujye kuruka mutekereze ibyo mwakoze mu minota 45 niba hari ibyo mwakongera cyangwa se niba mwakuta icyo batakoze mu cyambe akaba ari kuri ubu ngubu reba nk'ubwo Kwizera Pierrot afite umupira wa Fabrice Kakule Mugeni Fabrice kwa Haruna Niyonzima ku mupira wa mbere Haruna kwa bakina vuba ariko umupira wa Lawali ntiwagiye kuri Haruna hariya mu kibuga hagati Kakule Mugeni Fabrice kwa Ramadan kwa Christian Christian atanga umupira muremure Shaban Tabarara. Igice cya mbere wabonye ko byanze kuri Pierrot. Urabona bane bose hariya batanu bose ku misatsi baratandukanye. Nuko Tabarara arawuterura ariko aheza kwa Pierrot ariko biranga. Igitekerezo cyari cyiza. Nibyo ya Tabarara nta kijya kuba umupira muremure ariko kari koroshye cyane. Bishyira Latif agapira ni kuvute. Turebe mu kibuga hagati ya kwa ati amuri kose ko turakomeza umupira muri meko Ntwari Fiacre ahita ufata mu buryo bworoshye Ntwari Fiacre asuzuma umupira mu kibuga hagati kwa Kwizera Pierrot kwa Ramadan biyuze cyane kwa Lawal na Christian Aragara bebe byiza cyane kuri Ntwari Fiacre kuko basaga nk'aho mu byukuri bamutabye mu nama Denis nari kugera mu matsinda cyangwa se kugera kure muri Champions League Haruna Niyonzima Abayonzi batanga umupira kwa Lawari kwa Chabarara binaniye kuhindukira kwa Chabarara turi kubakina vuba ni kwa Haruna Niyonzima ariko arahagarara Haruna Niyonzima ariko Ramadan umupira utera hejuru tujya buri ikibazo Pierre aragaterura agapira
umupira usubira kwa Kwizera Pierrot, Kwizera Pierrot, Kwizera Pierrot ngira atanga umupira ashaka ariko